Yewe mukristu, ntugacire mugenzi wawe urubanza umubwira ko atazajya mu ngoro y'Imana gusenga. Ese nawe ntabyo uzi? Yezu Kristu niwe wavuze ngo ntago ari abavuga mana mana bazabona ubwami bw'ijoro, kireka abakora ibyo data yifuza. Nibyo pe, usanga abantu bitabira gusenga nyamara ntago ari byo bisobanuye ubukristo. Ushobora gusanga hari uwasigaye mu rugo maze akakurusha ubukristo bitewe n'ibyiza yakoze. Ese yewe, ntugacire rero bagenzi bawe urubanza ubabwira ko bataza bajya mu ngoro y'Imana gusenga. Buri muntu n'amarangamutima ye ndetse no gukontorora intekerezo ze. Buriya Imana ikunda abakora ibikorwa byiza. Ushobora gusa ujya gusenga wavayo ukaba ufite umutima mubi, wa wundi wasigaye mu rugo ari gufasha abatishoboye ndetse hari n'ibyiza yakoze byerekeye Imana. Rero ntitugacire bagenzi bacu urubanza. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Tuyizere Jean Dodi. Reba ko wakoze subscribe ndetse na share, dukomeze. Imana ibahe umugisha, ndabakunda.